nyagasani Yesu nabane namwe inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Yohani muri icyo gihe Yesu amaze gutubura imigati abwira imbaga y'Abayahudi ati nta ushobora kungeraho atabihawe na Data wanyohereje nanjye nkazamuzura ku munsi w'imperuka mu gitabo cy'abahanuzi haranditse ngo bose azigishirizwa n'Imana umuntu wese wumvise Data kandi akigishwa aransanga nta wigeze abona Data uretse uwaturutse ku Mana uwo nguwo ni we wabonye Data ndavuga ukuri koko uwemera agira ubugingo bw'iteka ni njye mugati w'ubugingo basokuruza banyu bariye mu butayu maze bararenga barapfa nguyu umugati wamanutse mu ijuru kugira ngo uwuriye wese ye kuzapfa ni njye mugati muzima wamanutse mu ijuru uryo mugati azabaho iteka kandi umugati izasanga ni umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo iyo ni ivanjiri ntagatifu bakusobanuye kandi kwemera Yesu Kristo akuzwe Kristo Yesu akuzwe mu minsi yashize Kiliziya yadushishikarije twese kwigisha kuba abakatekisite twese yego hari abakatekisite babihuguriwe babifitiye uburenganzira banditswe ariko twese nk'abakristu ntawemerewe kugenda ngo aceceke ukwemera kwe ahubwo agira ubwoba ye gutangaza Yesu Kristo igihe bibaye ngombwa kumenya ko gutangaza Yesu Kristo ari inshingano ya buri wese n'igisho cya igihe bavuze ko ari ukwigishwa gushya nouvelle evangelisation abandi wowe ubikinwe ikintu cy'ubwiza n'imbaraga kwese rero uri ibyishimo bya pasika tubatari mu byishimo bya pasika tutangiye kwibagirwa ko turi mu byishimo bya muri iki cyumweru muzi ko twamaranye igihe na Nikodemu atwibutsa ko tugomba kuvuka bundi bushya bw'amazi na Roho Mutagatifu batisimu ndetse no guhabwa ingabire za Roho Mutagatifu tugakomera mu kwemera ntugire ubwoba ugatangaza noneho muzi ko twatangiye uriya mutwe wa gatandatu wa Yohani aho bavuga nyine ukuntu Yesu yatangiye gutubura imigati agatubura agakora ikimenyetso abantu 5,000 bakarya iyo nyigisho tuyimaze mu gihe aho batwibutsa ko tugomba guhugukira iby'ijuru
uyu munsi nabwo harimo inyigisho yihariye bongera kutwita ko Yesu Kristo ari we mugati, ari we mugati utubeshaho kandi ari we mugati utunga ho k'ubuzima, ubuzima cyane cyane bwa roho, kuko manu n'ibindi n'andi mafunguro yandi yose abantu barayarya ariko bagapfa. Ariko ubw'umubiri wanjye akanywa n'amaraso yanjye ntazapfa bibaho, ntazapfa bibaho. Niyo nyigisho, inyigisho y'uyu munsi. Ejo n'ejo bundi bizabakuhitamo, guhitamo, kuko bamwe bazavuga ngo iyo nyigisho iraturenze, iraturenze, inyigisho ntabwo tuyumva. Avuga ate ko umuntu yarya umubiri we akanywa n'amaraso ye bishoboka bite? Noneho bamwe bave mu bandi baceho bagendere Yezu, noneho abaze abasigaye ati se nawe murashaka kwigendera? Nibwo Petero yashubije ati se twagana nde wundi Nyagasani. Petero ahamya ukwemera, Petero ahamya ukwemera. Natwe abakurikira Yezu Kristo, Yezu Kristo azaba watemera nyine igihe kizagera ahubwo ati noneho se nawe umeze kamwe, muhitemo, muhitemo. Murashaka kwigendera cyangwa se mushaka kugumana nanjye? Ariko turi mu murongo umwe, mu nzira imwe. Naho rero nibyo nababwiraga ko Kiliziya idusaba twese kwigisha, kwigisha buri wese ku rwego rwe. Nouvelle evangelisation, kwigishwa bushya. Ubu hari amatsinda y'abantu yatumenye Bibiliya, mu rubyiruko hari rituyobore, ijambo ry'Imana rituyobore, kugira ngo nawe utagira ipfunwe ushobore gusobanurira abandi bya mizero yawe. Nta bwoba, nta bwoba, nta pfunwe. Noneho no kubwira abandi ibyawe, ibyo kwemera kwawe, ntabwo wabyiherana, ntabwo ari umwihariko. Nk'uko umumarayika yamurikiye Filipo, yamurikiye Filipo ati sohoka ugende, haguruka ugende werekeze mu majyepfo, unyuze mu muhanda umanuka i Yerusalemu ujya i Gaza. Ubu ngubu nta n'abantu benshi barimo. Ukibaza icyo yamubwiraga kujya gukora muri ayo masaha cyangwa nta bantu barimo, ariko umumarayika we yari azi ibyo agiye gukora nyine. Niko yahuye n'uriya munyabintu wa Kampasi w'umunyayetiyopiya. Nabyo biradushimisha, biradushimisha kumva ko Abanyafurika, Etiyopiya ni hano hafi, hafi yacu. Ni amasaha abiri y'indege gusa, abiri cyangwa atatu, ntabwo ari kure cyane. Kumva ko nabo bajyaga i Yerusalemu icyo gihe, kandi noneho bagahura, bagahura n'abantu bashakashaka nabo Imana. Tuzi uyu munyabintu wa Kandasi, tuzi uriya umwamikazi wagiye kureba umwami Salomoni mu isezerano rya kera, tuzi umunyayetiyopiya wakijije umuhanuzi Yeremiya bamujugunye mu cyobo. Abayetiyopiya benshi baraduhagarariye nyine, baraduhagarariye ku cyo gihe mu isezerano rya kera. Noneho nibwo yagiye amusanga, asanga asoma umuhanuzi Izayi ibyerekeye umusaraba wa Yezu Kristo, kuko urumva ari amagambo asoma, yasomaga ati se urabyumva ibyo usoma? Ati sinabyumva nte, nta usobanuye. Ariho dusabwa nyine kugira ngo dusobanurire abandi, kuko hari igihe wibaza ko abantu hano hanze bose bafite imyemerere nk'iyawe, ko babizi, ko byoroshye. Oya, nta mpamvu yo guceceka. Natwe hari igihe umuntu akubaza ibintu ukikanga, si ibyo ntabyo wari uzi koko, ukagira ngo wowe uko imyaka umaze mu Kristo uhora mu misa ukajya ngo n'abandi bagize ayo mahirwe nk'ayawe, kugira ngo abandi bagize amahirwe nk'ayawe basobanurire. Pawulo intumwa n'ubwira we Timote ati cyenda ubigishe, ubatote ndetse usubiremo, niba na ngombwa ubacyahe, kugira ngo ariko ijambo, ijambo baryumve kandi kandi basobanukirwe. Roho Mutagatifu yarabyoroheje rero Filipo ntibyamugora, asanga ibyo yasomaga abizi neza. Roho Mutagatifu yabimusobanuriye ari ibireba Yesu.
ati bamushoreye nk'intama bajyanye mu ibagiro cyangwa umwana w'intama ucecekera imbere y'upfura ubwoya nawe yaruhije anabumbura n'umunwa yacishijwe bugufi acirwa urubanza rw'abagome bakarengane ninde uzavuga ibyabazamukomokaho muva iyo nshingano nyine yo kuvuga ibya kristu n'ibyo kristu yakoze noneho nibwo ndibajetse ntabwo wumva ko ari ibirebana na yezu kristu umuhanuzi ukomeye nka bya bindi babwiye abemawuzi ariko byagombaga kugenda akaducungura kubera ububabare bwe ubwo rero uwo yahise aho umukristu ati harabuki kugira ngo nanjye nibere umukristu amazi singaya wambatishe filipo aramubatiza aha rero rwose abakatishisite bacu bagora ababagana bashaka kubatizwa cyangwa se bashaka imana rwose ni ahabo benshi bagora abakristu turabizi tubihoramo abantu bashaka imana abantu bashaka kugarukira imana aho kuborohereza ahubwo ukabona umuntu ashaka kubashyiraho imitego myinshi n'ibintu byinshi byabagusha kugira ngo basubire inyuma bacike intege bitwaza ko kiliziya gatulika turi benshi ko nta kibazo ntabwo ari byiza rwose abantu bashaka imana abantu bashaka kubakirisha abantu bashaka kugarukira imana twese twari ibyo twakoraga tukababa hafi tukabashyigikira tukabaherekeza kuko ariyo nshingano iruta izindi ya kiliziya kwigisha ni inshingano ikomeye kubatega amatwi kubafasha twese rwose niwumva hari umuntu ushaka kugarukira imana umuntu ushaka kubatirisha umuntu ushaka wumva ugera kuri paruwase kubarusha cyangwa se umuryango remezo cyangwa se umukatekiste iri jambo ry'uyu munsi rigutera imbaraga yo kutagora abandi bashaka imana wumva uyu munyabintu iyo adahura na filipo yari gutahiraho hari n'abandi benshi batahiraho bagataha badahuye na kirisitu kubera njye kubera wowe kubera imitwarire yanjye kubera kwakira nabi ikaba tukarisya rero dusabira kiriziya kugira ngo wigire kugira imbaraga zo kongera kwigisha natwe twese dukanguke tumenye ko ari inshingano ikomeye yo kubwira abandi ibyishimo by'ukuntu twahuye na yezu kirisitu ukuntu yezu kirisitu ari mwiza ukuntu yezu kirisitu ukuntu kirisitu atugirira neza